Murakoze nibyo uyu munsi twiriwe mu karere ka Rusizi ku mpamvu nyinshi zinyuranye twabanje nk'uko mu gihugu hose byagenze kwifatanya n'abaturage ba Rusizi mu murenge wa Giheke aho twatangije icyumweru cy'ubumwe n'ubwiyunge nk'uko mubizi cyane cyane ibiganiro muri iki cyumweru bizibanda kuri gahunda ya Ndi Umunyarwanda ni ikiganiro cyagenze neza cyane byadushimishije kuko abanyarusizi bari baje ari benshi ubona babikereye kandi ukurikije n'ibiganiro uko byagenze abaturage basabye ijambo bakavuga ubona rwose yuko iyi gahunda bayumva neza bikaba biduha icyizere yuko nk'uko bizakomeza mu minsi iri imbere mu tugari mu midugudu ubona biri gutuma rwose abanyarwanda batera intambwe muri gahunda y'ubumwe n'ubwiyunge tuvuye muri ibyo biganiro rero nka minisitiri ushinzwe akarere ka Rusizi ubusanzwe ni ngombwa yo nabonye umwanya wo kuhagera tuza gusura ibikorwa by'iterambere byinshi biri muri aka karere hari ibyo twasuye ejo ariko by'umwihariko uyu munsi nyuma ya saa sita nashatse kuza kureba uyu mushinga wo kwagura uruganda rwa sima rwa simerwa uburyo uri kugenda aho ugeze ndetse twaciye no mu gishoma kujya kureba uruganda ruzakora ingufu ziturutse kuri nyiramugengeri zizagaburira uru ruganda rwa sima uko narwo ruri kuzamuka kuko ni ngombwa yuko imirimo igenda ku muvuduko umwe kugira ngo hatazaba kimwe kibangamira ikindi ikigaragara rwo mwabibonye ngira ngo nkuko mubireba ahangaha turi turi rwose muri chance hagati y'uru ruganda rwa sima uyu mushinga ukuntu uri kwihuta birashimishije nahaheruka gahashize nk'amezi atandatu ariko urebye imirimo imaze gukorwa hagati aho ngaho urabona ibintu biri ku murongo nk'uko bubaka ndetse n'abacungura uruganda bari barabiteganije baratwizeza yuko byanze bikunze mu mpera z'ukwezi kwa karindwi umwaka utaha uruganda ruzaba rurangiye noneho bagatangira kugerageza amamashini n'ibyuma ku buryo mu kwezi kwa 11 k'umwaka utaha aribwo aba ba injeniyeri aya makampani yatsindiye isoko ryo kwagura uruganda azatanga bwa nyuma imirimo bayihereza bene uruganda ibintu ariko ntabwo twasanze ariko bimeze neza cyane ku byerekeye hariya ku ruganda rucukura nyiramugengeri rugiye no kutanga umuriro kugira ngo bazagaburire simerwa hano twaganiriye n'abari kubaka urwo ruganda batubwira yuko nta kibazo urabona ibyuma birahari ariko bagakomeza kutubwira yuko bafite impungenge batekereza yuko nabo barateganya yuko mu mpera z'ukwezi kwa gatandatu umwaka utaha kubaka uruganda ruzatunganya nyiramugengeri rukuramo ingufu rwaba rwuzuye ariko ukabona ku mpamvu zidasobanuka neza basa nk'abafite impungenge yuko bashobora kuzabona nyiramugengeri ihagije kugira ngo ishobore gukoresha urwo ruganda neza noneho ziriya megawati 15 biyemeje kuzatanga arizo nasimerwa hano izakenera ziboneke nta bibazo bihari numvise hashobora kuba harimo ikibazo ngo tuzagenda nisubira i Kigali kuganira na za serivisi zibishinzwe kugira ngo tumenye neza kuki bafite impungenge duhure na societe PEC muziri gutunganya nyiramugengeri hariya yicukura ari nayo izayigurisha ku ruganda kugira ngo tumenye neza niba hari ikibazo kuko cyaba gihari gishakirwe igisubizo hakiri kare kugira ngo ibintu bizakomeze bigende mu buryo nuko mu muri makeya urugendo rw'uyu munsi rwagenze nkaba mbona rwagenze neza kandi bidufashije kumenya uko imishinga migari irimo akarere ka Rusizi iri kugenda muri rusange murakoze uruganda turutezeho byinshi cyane nk'ubu ngubu urabona hafi 80% ya sima ubu ngubu dukoresha mu Rwanda turi kuyikura mu mahanga biraduhenda rero cyane igihugu kirahatakariza amadovize menshi gitumiza sima mu mahanga kandi unarebye ntabwo mu by'ukuri iza ihendutse uru ruganda rero turutegerejeho byinshi cyane kuzadukuraho uwo mugogoro wo gutumiza sima hanze mu mahanga ikindi turizera kuko tekinoloji uru ruganda ruzakoresha
ndetse ni nibyerekeye ingufu bazakoresha mwifuru kugira ngo bashobore gucana batwike ibyo bagomba gutwika kugira ngo babone musima ubundi imbere uruganda rwa ruhasanzwe rwakoreshaga uburyo buhenze kuko rwakoreshaga cyane za fuel ziriya za heavy fuel bihenda uko ibiciro byagiye bizamuka ku masoko mpuzamahanga byatumaga sima iva isimerwa mu byukuri ihenda ariko batubwira yuko kubera yuko bazajya bakoresha noneho amakara bagakoresha nyiramugengeri n'ibindi biciriritse bishobora gutuma sima izajya iva hanga mu Rwanda idahenze hari uko bidahenze kandi bikanatukuraho umugogoro wo gutumiza sima hanze numva ari intambwe izabikomeye cyane u Rwanda ruzaba ruteye mu iterambere kuko nkuko mubizi burya igihugu kiri mu nzira y'iterambere kiba gikeneye sima nyinshi cyane ko kirubaka twizera yuko mu myaka iri imbere n'urwuzura u Rwanda ruzaba rugeze nk'aho rukeneye gukoresha hafi sima ibihumbi 450 ubwo rukora 600 ndetse dushobora no kuzasagurira amasoko yo mu karere kuko ruzaba rufite umusaruro uhagije andi makuru batubwira nuko ndetse ibikoresho by'ibanze bya mbere bita limestone aho babicukuraga hari ya higeze ku impungenge yuko ibihasigaye bishobora kuba ari bikeya ku buryo byazakora gusa nk'imyaka nka 11 ariko baratubwira yuko mu misozi ikikije iki kibaya cya Bugarama hari yindi misozi babonyemo limestone ubu ngubu bari gukora za etude kugira ngo bamenye reserve zirimo uko zingana bizatanga icyizere yuko uru ruganda ruzashobora gukora imyaka myinshi cyane nta kibazo cya limestone rufite murakoze.